Ari ibyo umuntu aba yanyweye, sibyo ntibikibisakuriza. Muzehe komera. Ubu ni ibyo bintu biri kusakuriza. None se uriya mushiki w'irya wabonye uvamo? Nanyweye bya nzoga ejo. Se muzehe ndumva byanyishe burundu. Ibintu byawe ariko ubundi ubwo waraye ariko se ndabona wabyibutse noneho. Ese ubundi abakuru yanyura? Ubwo se turaho nyine nawe ni ukuvuga. Ese Gakoba arihe? Gakobe nyine agiye gutarasa mu gisore nyine agenda abungabunga. Ko Gakobe ariko ku mugani we ubaze Gakobe na wa mukobwa wiwe bigezeyo. Ayoya Gakobe se hano bambwira ngo bameranye neza nyine. Ariko buriya Gakobe ntawe nubwo wamwigiraho. Ameze mwigiraho iki muze? Icyo andusha se? None se nturi mukuru we? Niko bimeze. Shano riragwiye. Murumuna wawe anyeretse umukazana. Wowe. Akweretse umukazana. None niba yarakuzaniye umukazana, none ubu yari yamushyira mu rugo, urumva bimaze iki? None se wowe nta kintu wibwira? Gakorera ngo nibwire. Ese aka kanya muze ubundi se we katari ya ariko da ahubwo ndumva utangiye wajya uri kunyiruka. Ahubwo se nta n'undi ko Gakobe yigize nk'ikigogi. Wagira guriya mukobwa akaba umwiteretera shanga. Njyewe ibyo ngo n'ibyacyo byaheze mu nzira nta kintu gikora bamugize ugahita umushyira mu rugo. Ntaze muze ubwo ibyo bintu urumva njyewe reka nkubwire ntabwo nzava hano nka Birambona yirirwa azenguruka umudugudu wose. Njyewe nzafata uwunyizaniye hano, ntabwo mfite umwanya wo gupfusa ndererwa ndeba amabuno y'abakobwa ntabandoze ibyo. Ukwizaniye aha? Uzaza hano yizanye. Uri ikimuga, uri iki? Ese ugiye ko mfite amaboko yo gukorera amafaranga ni gute nererwa nzenguruka umudugudu? Akababaje umusore kamurenza umusozi. Genda ujye kure. N'akababaje umukobwa kazamuzane hano. Nzafata umunsi unsanze aha ngaha. Nari nkugiriye inama oroshye. Ubwo ngende mpfa urwo Gakoba apfuye yirirwa akatakata imidugudu. Ndeba amafaranga ryarangiye kwinywera kanzogezo. Nyamara rero utekereza wacyana. Niyo nciye aha ngaha ni Gakoba aramwirukankanye. Nanjye mere gutyo rero. Akareka. Mwiriwe. Wera, ni wowe? Komera cyane. Amakuru se? Umeze neza? Abuzeho gake rwose warasanze njye nigendeye. Warasanze ngiye pe. None se wa murumuna wawe arahari? Sinzi ahantu yatembereye murumuna wanjye. Ingero nyine wari wasigaye hano mu rugo ariko nanjye nari ngiye kuba nigendeye nkaba nitembereye. Rero ntawe uhari reka nisubirire kuko naramushakaga. Ujye wumva nanga ibyo nkabona ibyo ngibyo ahubwo. Mbese niba adahari ahuze tukaba twiganirira njyewe ubwo ni ikibazo ku buryo wahita nta no kwicara ngo ushyike hasi ugahita wongera ugakata ukagenda. Ahubwo reka nzane agatebe tube twicayeho gakeya ntabyo bintu byo uba se wari uje kurahura reka reka. Naho ubundi rero buriya aya nanga abashyitsi bagenda bihuta badashaka no kwicara hasi, kandi nawe ntabwo wakagombye kuba uri muri abo rwose. Yego. Reka reka, uwo muco ni na mubi, ukuze ahubwo warwara indwara y'igikatu rwose. None se mwana, amakuru? Ni meza. Aho ubundi rero buriya iyo nakubwira heza ubwo ngo nari kumenya ko ari meza gusa, wenda wasanga rufite amakuru y'uko bamukubise bakamukura ibihanga n'ibyo yari anasigaranye wenda ntamenye se ari ibiki. Haka rero ibintu byawe byo kuza nawe umbwira ngo murumuna wanjye, ngo murumuna wanjye azi ubu yarega wowe, buriya rero nta nubwo uba ubizi. Aha rwose wowe nta nubwo uba ureba rwose ngo umenye ukuntu gahunda ziba zimeze. Ari wowe ureba ukuntu uba ukeye, ukuntu uba uri mwiza, ngo bazanga ibintu ngo by'agakobe, ngo by'inkobe, ngo nazi n'iki n'iki. Ibintu cyawe uba wita ni iki? Oya, ntabyo nigira. Ariko ukuntu uri umukobwa mwiza, ubundi uba ubona iyo utanambera buriya ntabwo uba uri kubireba. Ibaze ibyo bintu urimo kuvuga Gakobe aramutse akumvise.